Ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza cyane wowe wahisemo gukurikira Itabaza TV aka kanya. Ndizera ko umeze neza cyane kandi ukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo ukora byose. Nanjye meze neza, nitwa Sami Celeste. Nkwifurije kugira amahoro n'amahirwe mu byo ukora byose. Ndaje ngo tuganire, tugiye kuvuga cyane ku nsengero mu buryo burambuye, ariko ntabwo ari njyewe njyenyine tugiye kubivuganaho. Ndi kumwe ahubwo n'umutumire yitwa Keri Rwamapera. Rwamapera, nanone tunejejwe no kubana namwe ikaze kuri Itabaza TV. Mugize neza. Amakuru tashima Imana. Hari makuru kiri nk'umunyamakuru, reka mbwira abantu ko nawe uriwe nawe uri umunyamakuru. Ikiganiro cyitwa Makuru ki mu binyamakuru. Wa mugani, hari makuru ki mu binyamakuru. Nanjye ndiwe ariko mu bijyanye n'isengero nabonye inkuru wavuga ko itarasaza cyane y'abantu y'abaturage batuye ahantu mu kirwa. Bamwe bakeneye parikingi. Mu kirwa babafungiye urusengero, mu byo baregwa harimo na parikingi. Bakavuga batari ko se tuzagira parikingi y'amato. Ni abantu batuye mu kirwa ku buryo nta kinyabiziga bakoresha, uburyo bakoresha bakora ingendo zabo z'aho ngaho nyine ni ubwato. Iriya nkuru nawe warayibonye? Nayibonye ngo ni ijwi rya Amerika. Ntabwo nari nzi ko harya ni ikiyaga cya Ruhondo. Oya, kiriya kiyaga ni cya Burera. Cya Burera nicyo gifite. Ntabwo nari nzi ko kirimo ibirwa. Kigira ibirwa ahubwo byinshi kurusha na Ruhondo buriya. Ese kigira ibirwa byinshi cyane, bimwe bituwemo ibindi ntabwo bituwemo. Hari abaturage bagiye babyimurwamo. Nk'icya Ruhondo cyo nta buriya gifite ibirwa bitoya. Buriya mu karere ka Musanze harimo umurenge witwa Gashaki. Ni Gashaki nuko nyine abanyamakuru baje bakavuga Gashaki bakavuga nabi. Gashaki. Ubundi ushaka kumenya ahantu uko hitwa ubaza abahatuye, ntabwo abanyamahanga baje bafite. Gashaki rero numva ari urunyankore. Ni urunyankore. Abanyamakuru ibyo nako byizina, reka tubiveho. Gashaki abandi bahita Gashaki. Ubwo rero muri uriya murenge harimo utugari tune. Mu tugari tune rero harimo akagari kitwa Kigabiro, kari gafite umudugudu witwa Birwa. Uwo mudugudu wa Birwa rero wari utuyemo abaturage baba nyine batuye mu Birwa bya Ruhondo. Ariko ubu ntabwo bigituwemo, bose barabimuye. Ariko noneho mu kiyaga cya Ruhondo cya Burera ho hari, kubera ko ikiyaga cyo ni kinini kuruta icya Ruhondo, harimo rero ibirwa binini kugeza n'ubu ngubu bigituwemo n'abantu. Ubwo rero bari abantu bakaba barimo banafitemo urusengero. Ahubwo sinzi ukuntu abo bantu bariyo, kuko urumva gahunda ihari ni uko tugomba kuba ku midugudu hari amazi, ari amashanyarazi, aho tugaburirwa neza n'ibikorwa remezo twagenewe. Nagira inama n'abantu batuye kuri icyo kirwa. Njye ntabwo ndi umuhanuzi, ariko ndavuga ibintu mbona biri ku isi n'ibyo mbona biri mu Rwanda. Nabagira inama ko bakwishakira ahandi. Hariyo amashanyarazi se kuri kiriya kirwa se? Ntabwo mbisi. Hariyo amazi se? Niyo mvuze amazi, amazi yemewe na ya robine ariyo baradaha. Hariyo umudugudu se wubatswe w'icyitegererezo? Ibyo abantu babitekerezeho kandi bamenye n'aho bahagaze, bashake ahandi hantu bajya. Kubera nta muhanda uriyo, nta ibyo bintu byose bihagira mu bwigunge. Buriya bari mu bwigunge. Kandi ubwigunge burica. Basangiye abandi.
niyo nama nabagira. Ubundi birwa byasigariye ukera rugendo haba amahoteli meza y'abantu badakenera amashanyarazi ariko mate nayagira amashanyarazi ariko habaho ibintu ahantu heza nyaburanga abantu babe babizi ko hatagenewe abene bihugu bajye mu midugudu ahantu heza nyaburanga naha amahoteli naha abakerarugendo kugira ngo twinjirize amafaranga ibyo niko biri ahantu hose leta zimura abantu zibimura ku biyaga bakareka amahoteli akahubaka niko bimeze abantu babe babizi rero ntibishyire mu bihombo byinshi ikindi wenda nuko hari urusengero rukeneye parikingi y'imodoka n'iy'imodoka n'iy'ubwato kimwe muri ubwato ntibujya burenga inkombe ariko ubwo ni parikingi muri rusange twavuga ko ari parikingi ariko gihe ibi bintu nabivuzeho kandi n'abanyirabyo barabyivugira insengero ntabwo zishimishije bazibonamo babyita kajagari sinzi na kajagari cyari cyo kajagari ni ibintu bijagara bitari ku murongo ubwo umurongo kandi umurongo nuko ari umurongo leta iba yagenye nta wundi muntu ugira umurongo haba insengero nta system zigira igira umurongo ya leta icyo yagenye aba ari icyo nicyo murongo rero ikibazo nta nubwo ari urumva ikibazo ntabwo ari parikingi nuko urusengero rugomba gufungwa kuko nsengera ari akajagari so ibyo babyihwa ariko sinzi n'impamvu abantu bizirika cyane ku nsengero numvise ababyeyi rwose barira ngo n'abana babo ngo ntibafite ngo aho baba ngo weekend ngo baba baraho ngo ku isabato ngo barabagora siko bavuzera kiriya kirwa cyitwa kirwa abatutsi kiriho urusengero rw'abadventisti abantu bo kuri icyo kirwa bose n'abadventisti bose n'abadventisti none bibaze bose ari n'abadventisti rwose bitonde afite imyumvire ariko ibintu by'insengero sinzi impamvu abantu bazizirikaho cyane kuko icy'ingenzi ni uguterana kugeza ubu kuko ibintu byose biterwa n'igihe abantu bahagazemo ariko kugeza ubu amateraniro ni ingenzi nuko twabifashe ko abantu bateranira ku rusengero gusa rwubatswe abantu bagenye bakubaka bagashyira hariya akaba ariho habera iteraniro ariko n'imiryango ishobora guterana kimwe nuko n'abandi bantu mu minsi isanzwe hari abantu bazi neza ko bibwira ko kugira ngo bahure na bagenzi babo baganire bagomba guhurira kuri hoteli n'abantu babizi uko ariko mu by'ukuri abantu bashobora guhurira n'ahandi hatari hoteli kandi bakaganira bakanoganya na gahunda zabo no gusenga rero hari ukuntu twibwira ko gusenga kuri ku nsengero gusa zubatswe twashyizeho tukavuga tuti uru ni urusengero tuzajya tuhahurira ni byiza ariko mu gihe bidakunda niyo mpamvu na sisitemu y'imikorere y'insengero yaratumugaje ko numvise ababyeyi bavuga urumva ku rusengero n'abana umwana umubyeyi aramujyana agahita amusigira umuyobozi w'abana akagenda ngo akamwigisha ngo akagira ate ibyo bintu byose ubuzima bw'ibyamwuka bw'umwana bugomba kubarizwa ku mubyeyi ariko nyine sisitemu imikorere yo ku rusengero ibyo byose yagiye ibizanamo nyamara ntiyatwereka ko igihe kizagera ko insengero zibura kandi ko tugomba kuba dusenga uwiteka umwuka no mu kuri aho rero hari ikibazo ariko abantu tuzagenda twiga bitewe n'ibihari
nukuvuga ngo iki kintu gihari twakabaye twarakimenye nk'abadivantiste ariko biratangaje kuba ibintu nk'ibi bidutungura umuntu akabura uko yifata akabura uko asenga akabura uko afatamo abana ku munsi w'isabato kubera ko twakuriye muri system itatubwira ko hari ikindi kintu gishobora kuba kandi umuntu w'Imana yakaba afite ubundi buryo yakwitwara ariko tuzagenda tubyiga buhoro buhoro iki kirebana n'ikirwa abatutsi cyo mu karere ka Burera mu kiyaga cya Burera ntabwo ari cyo tugendereye cyane tuje kuvuga ku nsengero ariko ubwo tugikomojeho reka noneho tuvuge no mu buryo busanzwe mu buryo busanzwe ruriya rusengero nk'uko bari ababyeyi babivuga hari ikintu sinzi uko mu cyongereza cyitwa ariko hari uburyo buri insengero hari uburyo zifasha abantu ku niba ari uku kubafata ikabahuriza hamwe niba se nabyita kubahuza urabona hari ukuntu abana bavugiye mu gifaransa nsigaye nkizi usigaye ukizi encadrement cyo kirakomeye nuko ngo urabona hari nk'ukuntu abana baba bari mu biruhuko noneho hagategurwa gahunda n'ubundi zijyanye n'amashuri kugira ngo babana batazajya kure y'imyigishirize nyine y'imyigire ugasanga baragiye encadrement ariko buretse nze mbishaka kuko nabyumvise ariko uretse ko ibyo bintu byose ntabwo sinzi uko nabyita kuko kuri umubyeyi ni ushinzwe ubuzima bw'umwana buri umwana ntakwiriye no kurya ibyo kurya bitavuye mu rugo n'inyigisho zose ibintu byose twakabaye tubyigira mu rugo ibintu byo kumva ko insengero ari uruhuriro rw'abana batunaniye kimwe n'amashuri hari n'ababyeyi baba bafite abana ngo barabanani bakabajyana ku kigo gikaze cyane aho bakubita cyane kandi ibyo bigo akenshi aba ari iby'abapadiri cyangwa iby'abadive bikanina niho abantu ngo kigo gikanira cyane umuntu akagenda akaba mu gahato akagira ate umubyeyi we yarananiwe kwigisha umwana ibyo bintu byose tubitekerezeho ariko mu by'ukuri umubyeyi akaba yirerera umwana atari muri ibyo bya encadrement ndumva ari cyo nabivugaho yego niko bimeze ariko mu buryo busanzwe nta kintu rusengero nyine rumariye society umuryango mugari ku buryo umuntu ashobora kugira imico mbonera yigira mu rusengero ko usanga n'aba babyeyi bavuga bati ushobora gusanga n'abagabo bacu reka iby'iyobokamana umuntu ujya mu rusengero ubundi yakaba agendera mu by'ijambo ry'Imana rivuga niba habaye no gufunga urusengero ntibibe nk'aho acitse ari nk'ihene icitse ikiziriko ariko niba mu buryo busanzwe bw'umuryango mugari w'abantu nta urusengero ntirufite icyo rumariye abantu ku buryo bigisha inzira nziza bakaba abaturage babereye leta runaka ibyo kubera leta byo tugihore kuko leta ifite polisi n'ingabo bashobora kugushyira ku murongo bashaka ibyo leta ntabwo ibuze ubwo bushobozi ibwira ko urusengero ngira ngo icyo tubanza kwibaza urusengero rwabayeho ku bw'abantu abantu babayeho ku bw'urusengero urusengero rurahari kubera ko abizera bo nibo babishatse kugira ngo bahahurire ni ukuvuga ngo n'ubundi biri mu bushobozi bw'abizera gushaka ubundi buryo bashobora kwikemuriramo ikibazo cyo guhura
kandi iyo turebye no gutangira ku rusengero sinzi uko dusoma ibyanditswe byera urusengero urujejo bundi ku gihe cya Salomo ariko igitekerezo nyirizina cyaje ku gihe cya Dawidi one abantu banyumve neza giye yo nsomye bibiliya ntaho mbona imana ishishikariza umuntu kuba ku rusengero imana inyure mu muhanuzi ibwira iteraniro ibwira abisirayeli atari ko mwanyubakiye urusengero yiberaga mu ihema ntaho tubona abisirayeli bose bahaguruka bajya gusaba umwami urusengero cyangwa gusaba uwiteka ntaho tukibona ahubwo tukibona mu garagu w'Imana Dawidi we ubwe azana igitekerezo atekereza atari ko dorahwa ahantu mba duri turi ubwoko bukomeye turatuye twarubatse twarujukuruje dufite imiryango ikomeye turatunze bishoboka bite ku Imana yacu yabiri mu ihema ihema ry'abantu bazereraga mu butayu na nubu hagati ntabwo bishoboka Dawidi mu gitabo cya kabiri cya Samweli igice cya munani Dawidi avugana n'umuhanuzi Natani akamubwira iki gitekerezo abantu bitonde Natani ahita amubwira ati rwose uko umutima wawe ubyumva nuko ubakiri witeka inzu yego ariko Natani uwiteka amugenderera nyuma akamubwira amagambo avuga ko Dawidi se yamwubakira nzuki araza arabimubwira uwiteka aramubwira ati ahubwo ni njye uzakubakira inzu iyo usomye ariya magambo nta hantu na hamwe uwiteka amubwira ati ubaka cyakora amubwira ko azamwubakira inzu kandi iyo nzu ko azakomeza n'ingoma ye Dawidi agahita yumva icyo witeka avuga agahita yumva ko witeka mubwira Kristo uzaza ko ari uzaturukaho kwa azaturuka kuri Dawidi mu gisekuruza cye